Isomo rya kane mu gitabo Al-Usulu Thalathatu Adillatuha, imisingi itatu shingiro ifatiyeho idini ya Islamu n'ibihamya byayo, cyanditswe na Muhammad Tamimi. Alhamdulillahi al-qail, dhalikumullahu rabbukum la ilaha illa huwa khaliqu kulli shay'in fa'buduhu, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ishimwe n'ikuzo bikwiye nyagasani we murezi w'ibiremwa, we wagize ati ngaho dhalikumullahu rabbukum, uwo niwe nyagasani murezi wanyu, uwo niwe nyagasani murezi wanyu, nta yindi mana iriho uretse yo, niwe waremye byose, ngaho nimumugaragire we wenyine, muramenye ntihazagire ikindi mubangikanya nacyo mu kumugaragira. Amahoro n'imigisha bisakare ku ntumwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, nabiwe n'abasangiye ngendo be, n'abazakomeza kugera ikirenge mu cyabo kugeza ku munsi w'imperuka, dusaba Uwiteka kuyadushyira muri abo ngabo. Bavandimwe, aho dukomeje n'isomo ryacu mu gusobanura igitabo Al-Usulu Thalatha, aho dukomereje aho umwanditsi Muhammad Tamimi rahimahullah yavuze agira ati al-aslu thani, umusingi wa kabiri. Nyuma yo kuvuga umusingi wa mbere, aha twimukiye ku musingi wa kabiri, aho avuga ati ma'rifatu dinil islam bil adilla. Umusingi wa kabiri ni ukumenya no gusobanukirwa idini y'Uwisilamu bishingiye ku bihamya, bishingiye kuri dalili. Kumenya idini y'Uwisilamu ni icya kabiri mu byo umuntu azabazwa mu mva ye, ni na cya kabiri gishingiyeho idini y'Uwisilamu. Ntago ushobora kuba umwisilamu udasobanukiwe idini yawe, kandi ntago kuvuga ngo nsobanukiwe Uwisilamu cyangwa nzi Uwisilamu cyangwa kumenya izina Uwisilamu, ibyo byonyine ntago biguhagije kubwo kumenya idini yawe. Kumenya ikintu ni ukumenya ibikigize n'ibice bikigize n'amabwiriza n'amategeko akigomba, na bya bindi by'ibanze kurusha ibindi umuntu agomba kumenya kugira ngo asobanukirwe idini ye. Muri ibyo by'ibanze bikomeye kurusha ibindi bidashobora kwihanganirwa uwo ari wese kubiyoberwa, harimo tawhidi, kumenya Imana imwe rukumbi, no kumenya aya masomo n'aya mabwiriza agiye akubiye muri iki gitabo nk'amasomo n'imyemerere y'ibanze igomba kugenga buri muyisilamu wese kandi agomba gusobanukirwa. Aravuga ati rero ati ma'rifatu dinil islam bil adilla, gusobanukirwa idini y'Uwisilamu bishingiye kuri dalili. Dalili muri Islam ni ikimenyetso, ni n'igihamya gisobanura, kandi ugifite akaba asobanukiwe kandi anahagaze ku nkingi ikomeye mu gusobanukirwa idini ye. N'udafite dalili, uwo nguwo abajegajega, uwo nguwo ntacyo abafatiyeho, nta n'icyo abashingiyeho, nta n'icyo abayubakiyeho kitajegajega kimwemerera kugira igitsuri cyangwa se ijambo mu byo arimo kuvuga. Uwisilamu bufite dalili zitandukanye, ariko ikomeye kurusha izindi ni Qur'ani, igitabo cy'Imana gitagatifu cyamanuwe n'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, akaba ari nawo muyoboro w'abemera mana wamanuriwe intumwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, akaba ari nayo mpamvu tuyibandaho cyane by'umwihariko muri aya masomo agenga imyemerere. Aba akeneye dalili idashidikanywaho n'igihamya ntakuka kigomba kugenga umuntu kandi kikamuyobora mu nzira yo kumenya Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Dalili ya kabiri ni sunna, ni imigenzo y'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Imigenzo ye ikubiye mu byavuzwe n'intumwa, n'ibyakozwe n'intumwa, na bya bindi byakorewe imbere y'intumwa, ariko intumwa ikabyemeza ntibihakane. Ibyo byose byitwa sunna z'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Muri izo sunna nazo hagomba kugenderwa kuri za zindi zidafite amakemwa, zanonosowe zikanasesengurwa, zigatoranywa mu bindi byinshi by'ibihimbano byagiye bihimbirwa intumwa, kubera ko sunna zidafite igitabo nta makemwa cyo buri wese agomba kugenderaho. Twasigiwe n'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, byoroheye uwo ari wese kuba yahimba ko intumwa yavuze cyangwa se ko intumwa yakoze cyangwa ko byakorewe imbere y'intumwa. Ariko iyo bishingiye kuri sunna z'ukuri, ibyo biba byaragenzuwe kandi bigakurikirwa n'abahanga n'abamenyi mu kunonosora sunna mu bihe byashize, mu gihe cyo kwandika, mu ntangiriro yo kwandika sunna. Kubw'iyo mpamvu iyo umuntu agiye kutuzanira sunna, nanone twongera kumenya ese iyi sunna abamenyi bayivuzeho iki, ninde wayanditse, ukuri kwayo kungana iki. Izo nizo nicyo gihamya cya kabiri umuyisilamu agenderaho. Igihamya cya gatatu umuntu agomba kugenderaho ni icyo bita al-ijma'. Al-ijma' ni ihuriro ry'abamenyi n'abahanga n'intyoza mu idini ya Islam, icyo bemeje bose bashingiyeho. Impamvu icyo ngicyo kiba igihamya gikomeye cyane
nuko ubusanzwe ubumenyi ni bugari uyu ashobora kumenya ibi ariko ibi bikamucika uriye akamenya ibi ariko akagira ibimucika ariko icyo bahuriyeho cyose ni nkaho ari ubumenyi n'ikusanya ry'ubumenyi riba rihuriye hamwe rikemeza ikintu icyo ngicyo nacyo kiba dalili ntakuka mu idini ya Islam umuntu agomba kugenderaho hanyuma dalili ya gatatu muri dalili harimo igereranya ibyo bita al-qiyas igereranya rishingiye ku mategeko aho itegeko rishobora kuza ariko hakaza ikindi kintu kimeze nkaryo bityo nacyo kigafata amabwiriza nk'aya yandi bityo iyo umuislamu afite dalili ifatika ariko by'umwihariko ziriya eshatu twavuze hejuru arizo Qur'ani na Sunna hamwe na ijma'a n'ihuriro ry'abamenyi icyo gihe uyu nguyu aba afite icyo ahagazeho kandi gifatika bityo gusobanukirwa ubuyisilamu bigomba kuba bishingiye kuri izo dalili twavuze hejuru umwanditsi aravuga ati wa huwa al-istislamu lillahi bitawhid ati nukwicisha bugufi imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ubikesha ukugaragira imana imwe rukumbi utayibangikanyije n'icyari cyo cyose uku guca bugufi no kujya munsi y'amabwiriza y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala birimo ibice bibiri igice cya mbere nicyo bita al-istislam shar'i ni ukwicisha bugufi no kujya munsi y'amategeko y'Imana ariko bishingiye ku mabwiriza n'amategeko bigendana n'amahitamo y'umugaragu abikesha ibyahishuwe byera n'inyigisho akura mu idini y'Uwisilamu ibi ngibi nibyo bivugwa ahangaha ni nabyo bisabwa ku muislamu kagomba guca bugufi kandi agaca bugufi ku mategeko y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala imana yavuga akamenya ko agomba kumva akumvira intumwa imana yavuga akamenya ko nta mahitamo afite agomba kumva no kumvira naho uguca bugufi kwa kabiri ni uguca bugufi karemano ko nyagasani yashyize muri buri kiremwa ko cyumva kandi kigomba kuba kiri munsi y'Imana niyo cyumvisha Imana cyumva ko ari iki kirenga akumva kikumva ko iyo Imana ivuzwe cyangwa se ko kiri munsi y'Imana nta n'ubushobozi gifite ku Mana ibyo ngibyo niyo myumvire iyo ngiyo ntago umuntu ayihemberwa nta nubwo umuntu ayishimirwa kubera ko ibyo ni karemano nkuko nyagasa navuga ati walahu aslama man fi samawati wal ard taw'an wa karaha wa ilayhi turja'un ati kuri nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala byose byicisha bugufi ibiri mwisi ibiri mu birere n'ibiri mu mwisi byaba bibishaka cyangwa se bitabishaka kandi kumana niho bizasubizwa kubwiyo mpamvu ukwicisha bugufi tusabwa ahangaha no kwicisha bugufi ku mategeko y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala bitawhid tugaragira imana imwe rukumbi ntushobora kwicisha bugufi ku mategeko y'imana no kumana ariko hari ibindi ushaka kugaragira mu mwanya w'imana ibi nuko kwicisha bugufi gushingiye ku bintu bine ari byo umwanditsi rahimahullah agiye kuvuga ahangaha ubifite niwe wicishije bugufi ku mategeko y'imana utabifite ntago yicishije bugufi icya mbere ni bitawhid ni ukugaragira imana imwe rukumbi no kwirinda kwibangikanya n'icyo ari cyo cyose no kumenya ukuri kw'Imana ukakwerekeza ku Mana ukamenya imiziro itagera kwa Allah byose ukabikura kwa Allah kugira ngo nyagasani umuhe ukuri kwe nyako gushingiye ku bumenyi kandi gushingiye kuri dalili nyazo nk'uko Imana ibishaka n'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama aravuga ati walinqiyadu lahu bita'a icya kabiri ni alinqiyadu lahu bita'a ni ukwiyegurira kugaragira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ukiyegurira kumvira nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala mu mategeko yose no mu miziro yose ibyo ategeka byiza byose ukagerageza kubyumvira uko ushoboye kubera ko gutinya Imana no kumvira Imana ni mastata'atum ni uko abantu bashoboye mu gihe kureka imiziro nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala avuga ati wa manahakum anhu fantahu nibyo rasul intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yabujije mu bireke aha nta kuri bya bindi dufitiye ubushobozi nta bushobozi bwigeze bushyirwa mu bijyanye n'imiziro nk'uko ubushobozi bwashyizwe mu bijyanye no kumvira no gushyira mu bikorwa ibyo dusabwa gukora aha hasobanuke ko icyo umuntu asabwa gukora ategekwa gukora mu bikorwa byiza ibi ngibi bigendana n'ubushobozi kandi bikagendana rimwe na rimwe
no kwigira kuri wa wundi ushaka kubishyira mu bikorwa. Ariko kureka ikibi no kureka icyaha, ibi nta na kimwe nta n'umwe mu bantu nyagasani atahaye ubushobozi bwo kureka icyaha no kureka ikibi icyo ari cyo cyose, uko cyaba kingana uko ariko kose. Naho ibicitse umuntu, ibyo ngibyo ntago bishyirwa mu byo yakoze ku bushake, ariko ubushake bw'umuntu burimo kureka icyo ari cyo cyose muri bya bindi yabujijwe n'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Bityo nta n'umwe ufite impamvu cyangwa se urwitwazo rwo kuvuga ngo hari icyananiye kandi nyagasani yadusabye kumwumvira uko dushoboye, ahubwo icya yagutegetse cyose kureka, cyose yaguhaye ubushobozi bwo kukireka. Niyo mpamvu ahangaha kubireka bigenda bisumbana bitewe n'ukwemera k'umuntu. Ariko nta n'umwe ushidikanya ko atashobora kureka inzoga. Ese ntareba ko iyo arwaye cyangwa iyo yazibuze azireka? Nta n'umwe ushobora kuvuga ko atabasha kureka ubusambanyi. Ese ntabona ko iyo atabonye umusambanya we cyangwa ngo abure uburyo bwo kumusambanya abireka? Nta n'umwe udashobora kureka kwica, kwiba, gusebanya, guharabikana n'ibindi bikorwa byose by'urukozasoni twabujijwe n'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Mu gihe amategeko kuyumvira bisaba imbaraga. Ntago buri wese ashoboye gusiba, ntago buri wese ashoboye gukora umutambagiro mutagatifu, ntago buri wese ashoboye gutanga zaka, ntago buri wese ashoboye gufasha utishoboye, ntago buri wese ashoboye no gusenga yewe ari ugusenga. Bityo gutinya Imana no gukora ibikorwa byiza ni bijyanye n'ibyo umuntu ashoboye, naho kureka icyaha nta n'umwe utabishoboye. Ikindi cya kabiri nuko umuntu aretse ibyaha byose uko ashoboye kose agakora ibyiza niyo cyaba ari kimwe gusa cyangwa se gito gusa, icyo ngicyo kimuhagije kumwinjiza mu ijuru igihe afite tauhid, ahamya ko nta yindi mana iriho uretse Imana imwe rukumbi, hanyuma agakurikizaho ibyo ashoboye muri bya bindi bice bijyanye n'ubushobozi bwe biramuhagije kwinjizwa mu ijuru ry'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Bityo icya kabiri ni ukwiyemeza kumvira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala kugira ngo koko wemere ko uri umuyisilamu. Icya gatatu ni al-bara'atu min ash-shirki wa ahlihi, kujya kure n'ibangikanyamana hamwe n'ababangikanyamana, kujya kure no kwirinda no gukumira ibangikanyamana no gukumira no kujya kure no kwirinda ababangikanyamana. Kubera ko ibangikanyamana ni icyaha gikomeye cyane nk'uko twabivuze mu masomo y'ubushize, ariko twarushaho kuvuga ko ibangikanyamana ari icyo cyaha gikomeye kurusha ibindi Imana yagomewe. Nicyo cyaha gikomeye kurusha ibindi Imana yagomewe, ni nako kwigangarika kurenze ukundi umwemera umwena Adamu yakoze cyangwa se ijini ryakoze. Ibindi byaha byose biri munsi y'icyo ngicyo, icyo ngicyo ugomba kukijya kure uko ushoboye kose, ukajyana kure n'abagikora uko ushoboye kose. Kubera ko umuntu ni umunyantege nkeya n'umutima we utsindwa vuba, ntago bikwiye ko umuntu umutima we awegereza ibigeragezo, kubera ko umutima ari umunyantege nkeya. No gucudika no kwivangavanga no kwegera ibangikanyamana ushobora gushuduka wariguyemo cyangwa se ukagendana mu bihano n'ababandi barikora. Kubera ko iyo ababangikanya Imana n'abanyabyaha bamaze kuba benshi, nyagasani ararimbura. Iyo amaze kurimbura, ntago bisobanuye ko abarimburwa bose baba ari inkozi z'ibibi, ahubwo haba harimo n'inkozi z'ibyiza. Ariko nyagasani azacayura mu bubasha bwe no mu bumenyi bwe n'impuhwe ze no ku munsi w'imperuka. Ariko ku isi ibyaha bitwara bose. Nanone uramutse wivanze cyane mwibangikanyamana n'ababangikanyamana, no kubagira inshuti no kubaba hafi no kubagira abawe ba hafi, ntago ufite icyizere cy'uko mu mugongo wawe cyangwa se mu bakureberaho nk'abakubona nk'indorerwamo ko hari abadashobora kurengera cyangwa se kugwa muri uriya mutego wo kubangikanya Imana bitewe no kuba bakubonye inshuti zawe n'aba hafi yawe n'abanywanyi bawe bose ari babandi babangikanya Imana cyangwa se abanyabyaha. Ese ntubona ko umuntu ashobora gutinyuka icyaha cyangwa ntagihe agaciro cyane kubera ko akibona kenshi cyane mu maso ye, cyangwa kubera ko abana n'ugikora cyane? Niyo mpamvu rero kubangikanya Imana ari cyo cyaha gikomeye cyane, no kujya kure y'abangikanya Imana, no kwirinda ababangikanya Imana, no kubangikanya Imana, no kubyihunza, no kubyitarura. Ibi ni ukwemera Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Ni n'impamvu umuntu abakoze kugira ngo arusheho kuba umugaragu w'Imana mwiza. Icyo umwanditsi aravuga ati wa huwa thalathu maratib, aravuga ati ibyo biri mu bice bitatu.
ibyo biri mu bice bitatu ibijyanye no kumenya idini y'Ubuyisilamu ishingiye kuri dalili byubakiye mu kwicisha bugufi ku mategeko y'Imana bigizwe na bya bice bitatu ariyo tawhidi ariyo kumvira Imana no kuyigaragira ariyo kwibirinda shiriki n'abashirikina aravuga ati biri mu bice bitatu al-islam icyambere ni Ubuyisilamu idini ni Ubuyisilamu wal iman no kwemera wal ihsan ni neza ibi bice ni nazo nzego zigize Ubuyisilamu cyangwa se zigize idini ibi byitwa inzego kubera ko birutanwa nkuko ngo birutanwa ni nayo mpamvu umwanditsi rahimahullah yabyise ngo maratib bisobanuye inzego binasobanuye ko igice cyo hasi cyane mu bijyanye n'Ubuyisilamu ni umuntu kuba umuyisilamu kuba umuyisilamu ni rwo rwego ruri hasi cyane kurusha izindi hanyuma hagakurikiraho kwemera iyo umuntu amaze kumwemera Imana aba yateye imbere mu rwego cyangwa se mu idini ye cyangwa no mu kugandukira Imana kwe hanyuma agasozereza kuri ihsan kugira ineza no kuba muhsin no kuba muri rwa rwego rwa gatatu nkuko tuzabisobanura imbere kubasha bw'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala aha umwanditsi aravuga ati wa kullu martabati laha arkan naburi rwego muri zo nzego rufite inkingi zirugenga no kugira ngo umuntu yemeze ko cyangwa se tuvuge ko ari muri urwo rwego nuko hari inkingi agomba kubahiriza yamara kuzubahiriza bityo akitwa uwo muri urwo rwego ntago umuntu kwemera Imana gusa no kwinjira Ubuyisilamu ahita yitwa ko ari umwemera Imana cyangwa kuba yicaye amaze gusazisha amakanzu 10, 15, 20 na bya bindi bimenyetso byose bitandukanye bigaragaza ko umuntu arambye mu kintu ntago ibyo byonyine gusa ari byo bituma azamuka mu rwego cyangwa sava mu rwego ngo ajye mu rundi kubera ko n'abarabu nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala niwe uvuga ati wa qalat al-a'rab amanna atabarabu baravuze ngo twabaye abemera Imana babaye abemera Imana al-iman babaye abemera Imana nyagasani abwira intumwa y'Imana aravuga ati qul lam tu'minu babwire ngo ntago mwari mwaba bemera Imana walakin qulu aslamna ahubwo ni muvuga ngo twabaye abayisilamu twinjiye mu Uwisilamu bisobanuye ngo Uwisilamu ni rwo rwego rwa mbere hanyuma Imana ikaba urundi rwego rw'imbere nta nubwo umuntu yakirata n'urwego rw'imbere rwa rundi atararugeramo ahubwo agomba kuvugira muri rwa rwego arimo nyagasani ukavuga ati walamma yadkhulul imanu fi qulubikum kuko imani itari yarangiza kugera mu bituza byanyu bityo imani mu bituza ntago ari ubwinshi bw'imyaka nta nubwo ari gusazisha amakanzu menshi cyangwa se abo ubana nabo cyangwa ibikorwa bitandukanye ahubwo ni cya kindi kikuri mu mutima na kwa kwemera na rwa rwego wazamutsemo ariko rushingiye ku bumenyi ndongera mvuge ngo ariko rushingiye ku bumenyi kuko ahatari ubumenyi ntushobora no kuzamuka mu rwego uzaguma uri umuyisilamu ntuzegere umwemera Imana kubera ko nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala avuga ati innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama mukuri babandi batinya imana kurusha abandi mu bagaragu b'imana babandi bazamuka mu nzego al-ulama ni babandi bafite ubumenyi bakora kandi bagashyira mu bikorwa bya bindi byo bazi basobanukiwe ariko uramutse utazi gusoma suratul fatiha ni wasoma wasenga imyaka ijana uramutse udasobanukiye inkingi z'Ubuyisilamu n'ibizigize niyo wasenga imyaka igihumbi uramutse utasobanukiwe aya mabwiriza n'izi nyigisho zikubiye muri imyemerere y'ibanze ku muyisilamu ngo uzimenye zikujye mu mutima niyo wasenga imyaka ibihumbi ijana ntabwo ushobora kuva ku rwego rw'Ubuyisilamu uzamuke ahubwo ushobora no kwisanga na bwa Buyisilamu uvuga bw'ibanze nabwo bwabwo ntabwo ufite umwanditsi rahimahullah aravuga ati rero fa arkanul islam 5 icyo nashaka kuvugaho hejuru nuko ubumenyi ari bwo bugomba kugenga byose ari nabwo bwimura umuntu mu rwego rw'umujyana mu rundi sa amafaranga si ubwitange si ibikorwa si ibindi ahubwo ni bwa bumenyi ni bwo bumufasha kugira ngo busigasire bya bikorwa na ya amafaranga na bwa bwitange na bya bindi byose bibashe kumukura mu rwego rw'umujyana mu rundi kuko nyagasani nanone arangira akavuga ati yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat imana izamura abemeye muri mwebwe nabahawe ubumenyi nibo izamura inzego bityo urwego ntiwaruzamuka utemeye ntiwanaruzamuka ntiwanemera udafite ubumenyi kubwiye mpamvu ubumenyi niyo isa nk'aho ari fondasiyo ushingiraho kugira ngo uzamuke mu nzego ubumwemera Imana ube umugira neza unazamuka ube wasanga intumwa n'abahanuzi mu rwego ruhanetse rwo kumvira no kugaragira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala umwanditsi aravuga ati fa arkan al-islam 5 inkingi noneho z'Ubuyisilamu ariyo gikorwa cya mbere cyangwa se ari urwego rwa mbere mu bijyanye no kugandukira Imana aravuga ati inkingi zabwo ni eshanu izi nkingi eshanu uzubahirije abari umuyisilamu ntagara abumwemera Imana
bisobanuke ntago ari abumwemera mana ni umuyisilamu kubera ko aracyari mu rwego rwa mbere turi buze kubona izindi nkingi za kabiri ziza kugenga icyo cyitwa umwemera mana iyo umuntu yazigezemo akazishimangira muri we akazinoza ongoni ubugiye mu rwego rwa kabiri aravuga ati shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah inkingi ya mbere ni uguhamya ko nta yindi mana iriho uretse imana imwe rukumbi no guhamya ko Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam amahoro n'imigisha by'Imana bimubeho ari intumwa y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala akaba n'umugaragu w'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala iyi nkingi niyo nkingi ya mwamba kuko ariyo ifungura umuntu kugandukira Imana utarafungura uyu muryango ntaraba umugandukira mana iyi nkingi ifite byinshi hari benshi bibeshya ko bayifunguye ariko batari bayifungura kubera ko batasobanukiwe cyangwa se batazi amabwiriza n'amategeko ayigenga guhamya ko nta yindi mana iriho uretse imana imwe rukumbi ibi ni uguhamya ko nta na kimwe ushobora kugaragira kitari Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala nta nicyo ushobora gushimira ku neema z'Imana kitari Allah subhanahu wa ta'ala no guhamya ko ibindi byose bigaragirwa mu mwanya w'Imana ibyo byose ari ibinyoma kandi ibyo byose bidakwiye kugaragirwa ko nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala ariwe ukwiye kugaragirwa wenyine ibi cyangwa se iyi nkingi ikubiyemo ibintu bibiri guhamya ko nta yindi mana iriho uretse imana imwe rukumbi no guhamya ko Muhammad sallallahu alayhi wasallam ari intumwa yayo ntago ari inkingi ebyiri ni inkingi imwe kubera ko imwe yuzuza indi uwamenye ko nta yindi mana iriho uretse imana imwe rukumbi kandi akamenye ko nta wundi agomba kugaragira usibye Allah subhanahu wa ta'ala wenyine ntago byo ngibyo ashobora kubimenya nta nubwo ashobora kubishyira mu bikorwa atemeye ko Muhammad sallallahu alayhi wasallam ari intumwa y'Imana kugira ngo yifashishe inyigisho za Muhammad n'amabwiriza ya Muhammad n'ibyahishuriwe n'ibyazaniwe Muhammad sallallahu alayhi wasallam abasha kuzuza ya nkingi yo guhamya imana imwe rukumbi kubera ko iyo bitaba na Muhammad sallallahu alayhi wasallam ntabwo yari kubasha kubisobanukirwa niyo bisobanukirwa ntiyari kumenya icyo asabwa kugira ngo yankingi yuzure kubw'iyo mpamvu ibyo byombi bifatanye bivamo inkingi imwe yo guhamya ko nta yindi mana iriho uretse imana imwe rukumbi nyagasani arabishimangira iteka ryose akanabishimangira mu gitabo cye gitagatifu Qur'ani yose ikaba yaramanutse ihamya tauhidi igaragaza ko nta yindi mana iriho uretse imana imwe rukumbi intumwa zose zoherejwe kuri tauhidi guhamya ko nta yindi mana iriho uretse imana imwe rukumbi hanyuma abazoherejwemo babaga nabo basabwa guhamya ko intumwa zabo ari intumwa z'Imana kubera ko bagomba kugaragira Imana no kugandukira Imana bifashishije ibyazaniwe izo ntumwa zazanywe n'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala guhamya ko nta yindi mana iriho uretse Imana imwe rukumbi nukuvuga ngo nta yindi mana iriho ikwiye gusengwa by'ukuri igisobanuro nyacyo cy'ukuri ni nta yindi mana iriho ikwiye gusengwa by'ukuri uretse imana imwe rukumbi impamvu ibyo bivuze nuko ntago wahakana ko nta yindi mana iriho mu gihe hari ibigirwamana nabyo byitwa imana n'imana yabyise imana ariko imana z'ibigirwamana bityo uhakanye ko bidahari waba urengereye ariko ukuri nuko nta yindi mana iriho ikwiye gusengwa by'ukuri nkuko nyagasani yongera kubishimangira mu ijambo rye ritagatifu muri surat al-hajj aho nyagasani avuga ati dhalika bi anna Allah huwa al-haq ibyo nuko nyagasani we ari we mana y'ukuri wa anna ma tad'una min dunihi al-batil nuko ibyo wa anna ma yad'una min dunihi al-batil nuko ibyo bagaragira bindi bitari imana ari ibinyoma ibyo bindi byose ni ibinyoma wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir bityo ugaragirwa mukuri ni Allah subhanahu wa ta'ala ibindi biragaragirwa ariko ukugaragirwa kwabyo ntago ari ukuri nta nubwo biciye mu mucyo nta n'agaciro bifite nta n'icyo bizamarira wa wundi wese ubikora kubera ko ukugaragira nyako ni ukugaragira imana imwe rukumbi inkingi ya kabiri wa iqami salah ni uguhagarika amasengesho atanu ku munsi ariyo isengesho rya al-asri nisengesho rya magharibi isengesho rya al-isha isengesho rya al-fajr nisengesho rya dhuhuri ayo akaba ari amasengesho atanu akwiye umuntu islamu agomba gusenga uko yakabaye ayo masengesho akayasenga mu bihe byayo kandi akanamenya ibiyagenga n'uburyo asengwamo n'inkingizi yagize n'iby'ingenzi n'ibyangombwa ibyo ngibyo iyo amajije kubyubahiriza ababashije gushyira mu bikorwa inkingi ya kabiri ariko se koko benshi mu bayisilamu bazi gusenga bazi inkingi zigize amasengesho n'iby'ingenzi biyagize bazi imvugo n'amagambo n'amasengesho akoreshwa mu bijyanye no gusenga
Aha ni ikibazo buri wese yibaza kugira ngo amenye urwego rwe aho ahagaze mu idini koko niba ari umuyisilamu nyawe kuko ni rwa rwego rwa mbere rw'ibanze rugizwe n'izo nkingi ya mbere twayirangije iyi niyo ya kabiri. Iya gatatu ita izaka ni ugutanga azaka gutanga amaturo y'itegeko mu mitungo y'itegeko runaka yagenwe ahangaha tuzagenda tuyisobanura uko tuzakomeza kugenda dusobanura ibijyanye n'aya mategeko ariko akaba ari umuryango isengesho na zaka ushakirwa cyangwa se n'izi nkingi zindi zose usibye inkingi ya mbere ni inkingi zishakirwa mu isomo bita al-fiqh bita ubumenyi bwo gusobanukirwa amategeko y'idini ya Islam twanaganiyeho cyane mu gusobanura igitabo Umdatul Fiqh igitabo cya Ibn Qudama al-Maqdisi uzabasha gukurikira andi masomo amasomo yacu muri icyo gitabo azayakurikire asobanukirwe amabwiriza mu buryo bwimbitse agenga izi nkingi uko zakabaye ariko by'umwihariko gutanga zaka ni inkingi ya kabiri ya gatatu mu nkingi zigize ubuyisilamu zigize urwego rwa mbere mu rwego rwo kugandukira imana ari rwo rw'ubuyisilamu. Iyi zaka ikaba itangwa buri mwaka ku muyisilamu igatangwa ku mutungo umaze umwaka uri kuri cya kigereranyo cyagenwe kugira ngo utangwemo zaka ugatangwa mu mitungo itandukanye muri yo harimo ubucuruzi n'ibigendana n'amafaranga harimo ubworozi bw'ihene inka ingamiya ubw'ihene zigendana n'intama hakaba harimo ibijyanye cyangwa se zaka igendana none n'umutungo w'ibihingwa muri bya bihingwa abantu bahinga bakaneza bityo bagatanga zaka iyo basaruye buri muhinzi wasaruye akaba agomba gutanga zaka n'umucuruzi wacuruje umwaka wose yunguka cyangwa se umutungo uri hejuru akaba agomba gutanga zaka na nanone hakabaho na zaka muri bya bindi byo umuntu yatoraguye mu mitungo ya kera cyane ntago ari umutungo watoraguye nko kuba wagenda mu muhanda ugatoragura ibihumbi ijana cyangwa miliyoni cyangwa se undi mutungo uwo ari wose bigaragara ko watawe n'umuntu na mugenzi wawe uwo nguwo ntago uri muri ya mitungo itoragurwa igatangirwa zaka ahubwo imitungo itoragurwa igatangirwa zaka ni ya mitungo cyangwa se bya bigega umuntu aguyeho byahambwe n'abakera cyane byahambwe n'abakera cyane wemeza ko kuri icyo gihe cyawe batakiriho utanamenya n'ababazungura kubera ko iyo umenye abazungura umutungo icyo gihe uwo mutungo ugomba kuwusubiza ba nyiri ukuzungura nyiri uwo mutungo kubera ko aba ari ukuri kwabo ariko nk'umutungo urugero umuntu ashobora gusanga nk'ubutaka ari nk'umutungo wahambwe nko mu myaka nka 300 yashize icyo gihe uyu nguyu awutangira zaka kuko bawita rakaz n'indi mitungo yagenwe mu bijyanye n'umuryango wa zaka. Inkingi ya gatanu ya kane ni somu Ramadhani no gusiba igisibo cy'ukwezi kwa Ramadhani kigizwe n'iminsi 29 cyangwa 30 aho umuyisilamu yiriza kuva mu gitondo kugeza nimugoroba akigomwa ibyo kurya bye n'ibyo kunywa bye akigomwa n'uwo bashakanye kubera Imana Allah subhanahu wa ta'ala ibyo bikaba ari ukwiyegereza Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Hanyuma inkingi ya gatanu ikaba hajjul bayti الحج بيت الله الحرام akabaro gukora umutambagiro ku nzu y'Imana iri imaka ariko ibi ngibi bikagendana n'ubushobozi nkuko tubibona muri hadith ya Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma ko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yavuze ati bunya al-islam ala khamsa ubuyisilamu bwubakiye ku nkingi eshanu irangije ivuga izo nkingi twavuze haruguru. Aha umwanditsi rahimahullah aravuga ati fadalilu shahadatu an la ilaha illallah قوله تعالى نونه twinjiye mu bijyanye n'ibihamya twavuze ko ari ugusobanukirwa ariko bishingiye ku bihamya bityo iyo umuntu asobanukiye bidashingiye ku gihamya nta kintu abasobanukiye kubera ko abameze nk'umuntu ufashe ibintu ariko bidafite aho bikomoka ariko yafite igihamya na dalili icyo gihe abazi naho ibyo yemera n'ibyo ashingiyeho aho bikomoka afite yewe ni teka kuri bya bindi byarimo kuvuga aravuga ati rero dalili ihamya ya nkingi ya mbere yo guhamya ko nta yindi mana iriho uretse Imana imwe rukumbi aravuga ati ni ijambo ry'Imana rivuga ngo shahidallahu annahu la ilaha illahu wal malaika wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illahu wal azizul hakim shahidallahu nyagasani arahamya annahu la ilaha illahu ko nta yindi mana iriho uretse we uretse Imana imwe rukumbi wal malaika naba malaika nabo barahamya bakahamya ibyo ngibyo iryo ni ijambo rya Qur'ani muri surat al-Imran aya 18
aravuga ati wa ulu ilmi qa'iman bil qist, nabamenyi babandi bahagaze kukuri no kubutabera, nabo bahamya badashidikanya ko nta yindi imana iriho uretse imana imwe rukumbi, nkuko nyagasana bihamya n'abamareka bakabihamya. Nyagasani akavuga ati la ilaha illa huwa al aziz al hakim, nta yindi imana iriho uretse imana imwe rukumbi, al aziz nyirimbaraga, al hakim nyirubugenge. Iyo ni dalili igaragaza ko nta yindi mana iriho uretse imana imwe rukumbi, hamwe na hadithi nyinshi cyane zitandukanye. Gufata dalili imwe ntacyo bidutwaye, kubera ko turi mu itangiriro ry'ubumenyi no gusobanukirwa amahame y'idini ya Islam. Aravuga ati wa ma'naha, igisobanuro cyabyo la ma'buda bihaqqin illa Allah, nuko nta kindi kigomba kugaragirwa mu kuri uretse Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha, nta yindi mana iriho, nafiyan jami'a ma yu'badu min dunillah, nta yindi mana iriho ikwiye gusengwa by'ukuri. Ni nko guhakana ko ibindi byose bigaragirwa mu mwanya w'Imana, ibyo ngibyo atari byo. Illa Allah, uretse Imana imwe rukumbi. Muthbitan al-ibadata lillahi wahdahu, no guhamya ko amasengesho yose no kuganduka kose bikwiye Imana imwe gusa itagira uwo ibangikanye nawe mu bwami bwayo. La sharika lahu fi ibadatihi, nta numwe ibangikanye nawe mu masengesho no kugandukirwa. Kama annahu laysa lahu sharikun fi mulkihi, nkuko twese twemeza kandi tudashidikanya ko nta numwe ubangikanye n'Imana mu bwami bwayo. Nta numwe uvuga ko Imana irema isi yafatanyije urugero n'inka asenga, cyangwa ingabe yarafatanyije n'umugaragu mu bagaragu b'Imana nka Yesu mwene Mariya usengwa, cyangwa se Mariya usengwa, cyangwa undi ware wese mu bigirwamana no mu bisengwa hamwe n'Imana. Nta numwe wemeza ko ibyo ngibyo byafashije Imana mu kurema isi, cyangwa se kurema ijuru, cyangwa ngo yemeze ko bifasha Imana mu kugenga, cyangwa se mu kuba abagenga n'abatwara b'isi n'ijuru. N'uwabivuga nta gihamya na kimwe ashobora kubona, nta n'icyo ashingiyeho usibye gusa gushingira ku kunangira no gufunga umutwe no kwigangarika ku mategeko n'amabwiriza y'Imana. Ariko nta gihamya gihari afite ashobora kugaragaza ko hari uwari wese wafashije Imana kurema, cyangwa se uyifasha kugenga, cyangwa gutanga amafunguro, cyangwa kugena n'ibindi byose. Nkuko nta numwe wafashije Imana muri ibyo ngibyo, ni nkuko nguko nta numwe ugomba kuba hamwe n'Imana mu gushimirwa no mu gusengwa, mu gihe hashimirwa ugukorwa kw'ibyo ikorwa ry'ibyo ngibyo. Aravuga rahimahullah ati wa tafsiruha alladhi yuwaddihuha, naho ni igisobanuro kirushaho kubisobanura ibyo ngibyo. Qawluhu ta'ala, ni ijambo ry'Imana, aho nyagasani avuga kururimi rwa Ibrahim avuga ati wa isqala Ibrahim al-abi, ati ibuka ubwo Ibrahim yavugaga. Ibrahim uyu nguyu ni inshuti y'Imana, twaramuvuze cyane, ari we ufite idini rya Hanifa ryo kwiyegurira Imana abayisilamu twese dusabwa kujyaho. Ni we mwiza mu ntumwa nyuma ya Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ise yitwaga Azara, bityo uyu nguyu akaba ari we sekuru wabemera Imana n'abagandukira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Akavuga ati wa idh qala Ibrahim, nyagasani ati ngahibuka ubwo Ibrahim alayhi salam yavugaga abwira liqaumihi, abwira li abihi wa qaumihi, ubwo yabwiraga se, abwira n'umuryango we n'abantu be ati innani bara'un mimma ta'budun, avuga ati mukuri nge ndi kure cyane bihebuje ya bya bindi byose mugandukira bitari Imana mukabigandukira mwanya w'Imana. Ati illa alladhi fatarani, atusibye gusa uwandemye akanshyira kuri kamere nzima niwe ndi hafiye. Fa innahu sayahdin, ni nawe uzanyobora akampa no gusobanukirwa kandi akananyerekeza ku nzira y'ukuri. Waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqbihi, aya magambo yo kugandukira Imana imwe rukumbi gusa nyagasani cyangwa se Ibrahim alayhi salam ja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqbihi la'allahum yarji'un, aya yagize amagambo azahoza yahozaga kuri ba bantu be kugira ngo arebe ko bagaruka bakagandukira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Hanyuma nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala akongera akavuga ati qul ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah, ati babwiruti ye Muhammad, babwiruti qul ya ahla alkitabi, babwiruti yemwe abahawe igitabo,
abayahudi n'abakristo babwira uti ta'ala ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, ngaho nimuze duhurire ku ijambo riduhuza, ijambo tudashobora kugiraho amakimbirane hagati yanjye na hagati yanyu, abayisilamu n'abakristo n'abayahudi bose ni ijambo badashobora gutandukaniraho, kubera ko ari ryo shingiro ry'ubutumwa bwabo, ari naryo hame ry'ibitabo byabo, ari nabwo butumwa bw'intumwa zabo zose. Sawa mbainana wa bainakum nirihe alla na'buda illa Allah, ko tutagomba kugira undi tugaragira usibye Allah subhanahu wa ta'ala, no kutaba wala nushrika bihi shay'an, no kutagira uwo tumubangikanya nawe uwo ari we wese, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah, no kuba bamwe muri twe ntawe bemereye kuba bagandukira utari imana ngo bagire izindi mana bagandukira mu mwanya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Arangije aravuga ati fa in tawallaw, imana iramubwiye ni batabyemera ibyo ngibyo ni batera umugongo, faqulu shahadu bi anna muslimun, ubabwira uti ngaho mwebwe nimuduhamirize ko twebwe turi abayisilamu, kuko ibyo ngibyo twiyemeje kubigandukira kandi no kujya kuri uwo murongo. Umwanditsi rahimahullah akomeza avuga ati wa dalilu shahadati anna muhammadan rasulullah qawluhu ta'ala, naho igihamya gihamya ko muhammadi ari intumwa y'imana ni ijambo ry'imana rivuga riti laqad ja'akum rasulun min anfusikum, mukuri twabohereje cyangwa se mwaziwe intumwa ibaturutsemo azizun alayhi ma anittum, ibangamirwa cyane n'ibibazo mwahuye nabyo, harisun alaykum, ibashyiraho umurava kandi ikabitaho, ikanita kuri cya kindi cyose cyabaha kuyoboka cyangwa kikabashyira kuri gahunda y'Imana, bil mu'minina raufur rahim, kuri babemera mana ni umunyampuhwe kandi ni umunyambabazi. Bityo intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuri iyo dalili ni intumwa y'Imana, n'izindi dalili nyinshi cyane zitandukanye. Umwanditsi akavuga ati wa ma'ana shahadat anna muhammadan rasulullah, naho igisobanuro cyo guhamya ko ntaye ko Muhammad ari intumwa y'Imana kigaragazwa cyangwa se ibyo ngibyo byemezwa n'ibintu bine. Icya mbere ni ta'atuhu fima amara, ni ukumwumvira mu byo ategeka. Icya kabiri ni tasdiquhu fima akhbara, ni ukwemeza ko ari ukuri ibyo intumwa y'Imana itubwira. Uku kumvira intumwa y'Imana mu byo intumwa y'Imana itegeka ni ugushyira mu bikorwa suna z'intumwa y'Imana. Ntibibe igisobanuro cya suna ari uko ubikoze cyangwa se ubikorwa n'ubishatse, aho bamwe mu bayisilamu kubw'ubujiji no kudasobanukirwa amategeko y'idini ya Isilamu bifashisha ijambo suna nk'ipaziya cyangwa se nka rutangira ibabuza kumvira no gushyira mu bikorwa amabwiriza basabwa n'intumwa y'Imana kuyubahiriza. Wamubwira ngo kora iki, akakubwira ngo icyo ni suna, atagambiriye ko ari suna nko kuyubaha, ahubwo agambiriye kukubwira ko ntago ndi bugikore kubera ko nta gihanirwa. Uwo nguwo ukora ibyo ngibyo falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi, intumwa y'Imana Allah subhanahu wa ta'ala aravuga ati nibirinde abo bose bacukubiri n'amategeko y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam n'amabwiriza yayo bitwaje ko ari suna, an tusibahum fitna, ko bashobora kuzahura n'ibigeragezo. Ibyo bigeragezo nuko bashobora kugira ibyo bahakana mu byazaniwe intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam, imitima yabo ikagwa igutu maze bagahakana bakanava no mu Islam kubwo guhakana cyangwa se kunangira cyangwa kudaha agaciro icyazaniwe intumwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bityo kuba ikintu ari sunna niyo nzira ya mbere nayo ntambwe ya mbere, ni nawo murava wa mbere ugomba kugukurura kugikora, aho kugira ngo ibibe nka rutangira cyangwa se ipaziya ikubuza kuba wakora icyazaniwe intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. No kuvuga ngo ikintu ni sunna kugira ngo ukireke, ibyo byinjira mu muryango wo gukerensa ibyazaniwe intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bishobora kuzamura umuntu bikamugeza no ku muryango wo gusohoka mu idini y'Uwisilamu akisanga ari umuhakanyi nyuma yo kuba ari umwemera Imana. Watasdiquhu fima akhbara, icya kabiri ni ukwemeza ko ari ukuri ibyazaniwe intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bityo ntibikwiye ko hari ijambo wumva mu magambo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam wemeza ko ari ryo koko ari hadithi ngo ushidikanye cyangwa se wibaze ko ritajyanye n'igihe ugeze mo, cyangwa ngo wumve ko atari ukuri cyangwa ushidikanye cyangwa uvuge ngo aha harimo ibikabyo cyangwa harimo ukurengera, nyamara wemeza ko byavuzwe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Uramutse ugize ako kantu muri weho, aha ntago urawe umuyisilamu, nta nubwo uremera koko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kubera ko iyo intumwa y'Imana ivuze nta mahitamo umuntu agira muri we.
icya gatatu ni wajtinabu ma naha anhu wa zajara, no kugendera kure no kwirinda bya bindi byose intumwa y'Imana yabujije nta na kimwe uvanyeho. Hanyuma icya kane wa alla yu'bada Allah illa bima shar'a, nuko utagomba kugaragira Imana usibye ibyazanywe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aha ngaha hari umutego cyangwa se niho gerageza, ni nayo nakita nkigerageza cyangwa se isuzuma rya wawundi koko wese uvuga ko akunda intumwa y'Imana cyangwa se kayemera cyangwa kari ku murongo w'intumwa y'Imana, kuba ntacyo wagaragiramo Imana usibye ibyazanywe intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Iki ni ikimenyetso kigaragaza ko koko ugandukira Imana kandi kwemera intumwa y'Imana. Naho niba wumva ko ushobora guhimba adhkar cyangwa se ukaba wahimba ibihembo cyangwa se ukaba wumva ko wahimba isengesho cyangwa ko wahimba igikorwa mu bikorwa biyegerezaho Imana kitazaniwe intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam, weho gusa uhagaze ku ijambo rya bitwaye iki rya ntacyo bitwaye cyangwa nagize nte, aho ngaho umenye kutari wemera intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuko iyo uza kuyemera ntago wari guca ukubiri n'amabwiriza yayo cyangwa se ngo ugire ibyo uhimba cyangwa ngo ugire ibyo uyihimbira, nko kuba wayihimbira kwizihiza umunsi wa mukuru w'amavuko wayo cyangwa ngo ube wahimba isengesho mu masengesho cyangwa zikiri muri azkar n'ibindi bikorwa bitandukanye cyangwa ngo ube wazenguruka kumva cyangwa ukora ikindi gikorwa icyo ari cyo cyose kidafite dalili witwaje ngo bitwaye iki. Iyo bitwaye iki, iyo biza kuba ntacyo bitwaye byari gukorwa n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ariko kubera ko ntacyo atabikoze icyo nicyo byari bitwaye cya mbere. Hanyuma icya kabiri, uko kubikora ni nko kwemera ko intumwa y'Imana hari ibyitasohoje, kubw'iyo mpamvu ushobora gukoresha ubwenge bwawe ukabivumbura cyangwa se ukabigeraho. Nanone ibyo ngibyo ni nko kugaragaza ko intumwa y'Imana itarigaragiraga Imana ukuri ko kuyigaragira, kuko iyuza kububyemera ibyo ngibyo ntiwari kumva ko hari ikindi wakora mu garagira Imana kitakozwe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bityo bid'ah niyo mpamvu iba akarusho mu bubi kugeza ubwo iruta ibyaha, kubera ko uyikoze akeka ko arimo kugandukira Imana nyamara arimo agomera Imana, mu gihe ukora icyaha abazi ko ari gukora icyaha niyo umutima nama we umugaruye abasha kwicuza, nyamara ukora bida kwicuza yabigoye kubera ko akeka ko ari kumvira Imana kandi arimo kugomera Imana Allah subhanahu wa ta'ala. Bityo kumvira Imana mu byo intumwa y'Imana yazanye ni nacyo kimenyetso cyo gukunda Imana, kubera ko nyagasana avuga ati qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ngo babwira uti niba koko mukunda Imana ngaho nimukurikira intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu byo yazanye. Hanyuma umwanditsi Muhammad at-Tamimi rahimahullah akongera akavuga ati wa dalilu salati wa zaka, naho igihamya cy'isengesho no gutanga amaturo wa tafsiru tawhid, n'igisobanuro cya tawhidi ni ijambo ry'Imana rivuga ngo wama umiru illa liya'budullah, nta kindi bategetswe usibye ko bategetswe kugandukira Allah subhanahu wa ta'ala مخلصين له الدين حنفاء ويقيم الصلاة ويؤتي الزكاة وذلك دين القيمة. أتي نهاتين دبات جتك أسيب يكوبا تجتك وغاندو ترى إمانا يو نين هانون دي بيريكا وغاندو كاكواب أسيب إمان الله سبحانه وتعالى إبجو وكبي كورا وما نتسموكو باتشي يبوغو في منسي ما تجيكو يويتك الله سبحانه وتعالى. Hanyuma bagahagarika amasengesho bagatanga amaturo, iyo akaba ariyo dini itagira amakemwa, ari nayo dini yuzuye, ari nayo dini yahawe Ibrahim n'izindi ntumwa zose. Bityo guhagarika amasengesho no gutanga amaturo bikaba nabyo inkingi mu nkingi zigize ubuyisilamu. Hanyuma wa dalilu siyam, dalili igaragaza ugusiba ni ijambo ry'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, aho nyagasana avuga ati ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam, yemwe abemeye Imana mwategetswe gusiba nk'uko byategetswe ababanjije la'allakum tattaquna, kugira ngo mubashe gutinya Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Kuba igisibo cyarategetswe n'abatubanjirije, ibi ngibi harimo ibintu byinshi, muri byo harimo kugaragaza agaciro k'igisibo, kuba Imana igikunda cyane ikagitegeka abantu bose uko bagiye basimburanwa muri iyi si yayo. Hanyuma mu bindi harimo ukugaragaza ubworohe bw'idini y'Uwisilamu no korohereza abantu kubategeka ibyo yategetse n'abandi, kubera ko yaba itaraborohereje yari kubategeka ibyo itigeze itegeka abandi ikabananiza, ariko kubera Imana yakunze intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam n'umuryango we niko kumworohereza amategeko y'idini ya Islam. Hanyuma nanone harimo ikimenyetso kigaragaza
ko iyi umma ari yo umma yuzuye kurusha izindi umma kubera ko nta byahawe umma muri bya bindi Imana ikunda kurusha ibindi usibye ko nayo yayibihawe kugira ngo ibigandukiremo Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Umwanditsi rahimahullah akavuga ati wa dalilul hajj qawluhu ta'ala, ati naho dalili igaragaza ko umutambagiro ari itegeko ni ijambo ry'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala rivuga riti ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. نيغاسني أرهيري أبانو كو باغومبا غوكورا أومتامباجيرو متاغاتيفو كونزو يمانا إيري ماكا كرو واوندو أوبيفيتيي أوبوشوبوزي. نيغاسنا كافوغا تو مان كفر فإن الله غني عن العالمين. نهو واوندي ويسي أوزاهاكانا أكيرين ناكوري أو متامباجيرو نابيه ناغاتشيرو aha akaba ari na dalili igaragaza ko kudakora umutambagiro umuntu abifitiye ubushobozi ibi ngibi birimo igice cy'ubukafiri igice cy'ubuhakanyi. Ni nayo mpamvu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yajyaga avuga ati nagize ubwo nshaka gushyiraho umugambi wo kohereza abantu ngo bazenguruke mu mijyi ya kisilamu bashake abantu bafite ubushobozi bwo gukora umutambagiro ariko batarakora umutambagiro babategeke kujya batanga imisoro itangwa n'abatari abayisilamu. Arangije avuga ati mahum bimuslimin mahum bimuslimin mahum bimu'minina mahum bimu'minin, ntago baraba bemera mana ntibarabemera mana ntibarabayisilamu kubera ko nyagasani hano aravuga ati wa man kafara naho uzahakana. Nyuma yo kuvuga itegeko ryo gukora umutambagiro kufite ubushobozi, bityo ufite ubushobozi utarakora umutambagiro uyu afite igice mu bice by'ubuhakanyi kubera ko aba atarabasha gushimira inema y'Imana kuri wa mutungo afite. Ariko ubu buhakanyi ni ubuhakanyi bwo mu cyiciro cya kabiri, aricyo cyiciro kidakura umuntu mu Buyisilamu, ahubwo ari ubuhakanyi bwo guhakana inema mu nema z'Uwiteka no mu ruhande mu mpande z'Imana kubera ko ubuhakanyi bukura umuntu mu Buyisilamu. Nkuko tubibona muri hadithi ya Abdullah ibn Shaqiq radiyallahu anhu avuga ati ma kana ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ati kana ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam la yarawna shay'an min al-a'mal tarkuhu kufran ghayra as-salah, ati aba sahaba bintu mw'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam nta gikorwa babonaga ko ukiretse aba umuhakanye uvuye mu idini kitari isengesho. Bityo aha abahakanye guhakana ariko bitamukura mu Buyisilamu kubera ko abahakanye inema muri ziriya nema z'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Bityo izo nizo nkingi eshanu umuyisilamu asabwa kubahiriza no gushyira mu ngiro kugira ngo abageze mu rwego rwa mbere rw'umuyisilamu. Dusaba Uwiteka ko yakomeza kudufungura imiryango y'ubumenyi kandi akaduha ubumenyi akaduha no kubushyira mu bikorwa akaduha kugumva no kubwiga no kubwigisha byose kubikora nta wundi dushaka usibye uburanga bwe butagatifu, nta wundi tubyereka usibye we tutagambiriye indonke ya hano ku isi kubera ko ibyo birangirana n'igihe gito cyane. Wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Mwari kumwe n'umuvandimwe wanyu nitanga Jamidu.